Think like a billionaire and become a billionaire. Ni mu kiganiro cya Shiro TV kigiye kuzajya kivuga ku bitabo byahinduye ubuzima bw'abatuye isi. Ntucikwe. Kongiye kuguha ikaze muri studio za Shiro TV nk'uko bisanzwe rero ni mu kiganiro Think like a billionaire and become a billionaire. Tekereza nk'umutunzi ubu umutunzi cyangwa se tekereza nk'umunyemari mu munyemari. Nibindi byinshi n'ayandi mazina yose akoreshwa ku bakire murayumva. Okay, ntago nyimba ndigenyene muri studio, mbandi kumwe na Charlotte Kanyange. Kanyange umeze bo? Umeze bo cyane. Twizeye ko namwe mumeze bo, mwamubonye rero. Nyambaye umutuku n'umukara. Murakoze rero. Uyu munsi rero tugiye kuri chapter ya gatatu mu gitabo Think Like a Billionaire and Become a Billionaire cyanditswe na Scott Anderson, n'umupasteur. Okay. Uwo mugabo rero chapitre ya gatatu yahise ngo iki seek a wisdom cyangwa se shaka ubwenge, shakisha ubwenge. Yes, shakisha ubwenge. Urumunyabwenge uri gushaka ubwenge kuri izi video zacu akaba ari video ya gatatu muri chapitre ya gatatu seeking a wisdom. Ese kubera iki umuntu tugomba kugira ubwenge mu buzima busanzwe? Nkuko turi kubivuga, think like a billionaire, become a billionaire mu gitabo cy'uyu mugabo Scott Anderson, akaba yarakigize chapitre ya gatatu, yabonye ko ubwenge bukenewe. Nkuko tubizi, ni umwe mu bamiliyoneri b'abapasiteri bakijijwe bakora imirimo myinshi myiza, ariko by'umwihariko bafite n'amafaranga. Bivuze ngo kugira ngo avuge ngo dukeneye ubwenge muri chapitre ya gatatu, nuko yabonye ko hari ibyo dukeneye. Ikindi kintu cy'ingenzi cyerekana ko dukeneye ubwenge kuko Salomo Imana yamubajije ngo mwana wanjye nsaba icyo ushaka. Salomo yari afite gusaba ubutunzi, yari afite gusaba amafaranga, yari afite gusaba ibindi bintu by'ingenzi, icyubahiro n'ibindi. Ariko Salomo nkeka ko ngiye mbona yari afite n'ubwenge bisanzwe kuko Yesu abwira Imana ngo mpubwenge, Imana imuha ubwenge. Ni ukuvuga ngo ubwenge nicyo kintu cya mbere cy'ibanze mu buzima gituma icyo ufite icyo cyose umenya kugikoresha. Niyo mpamvu rero tutarenze ingohe nawe atigeze arenze ingohe iyi chapter seeking a wisdom. Yes. Cyangwa se gushaka ubwenge ku rugero rwa Salomo. Noneho Salomo ni igitangaza. Ni ukuvuga ngo kandi nanone Imana igira neza. Akomeza mu gitabo cyose aratubwira ngo muri abanyamugisha. Salomo yasabye ubwenge, Imana imwongera n'ibindi byose, icyubahiro, ubutunzi, ibiki n'ibiki. Ni ukuvuga ngo iyo ufite ubwenge, ubu ufite high chance yo kuba waba uwo mutunzi, waba wagira icyo cyubahiro ubwenge. Rero ubwenge buzana gushishoza, buzana gutekereza kabi ku kintu cyose ugiye gukora, mbega buzana no gufata imyanzuro ku kintu icyo cyose ugiye gukora. Salomo ikintu yahise yunguka ni iki? Direct akimara kubona ubwenge, yabonye test y'abagore babiri baburanaga umwana, aca urubanza nk'umwami. Yari afite ubushobozi bwo kuba yarenganya umuntu, ariko yaruciye ashyizemo ubwenge. Bisobanuye ko rero nawe uri umunyabwenge, tukwifuje kumenya ibi bintu tugiye kuvuga, ubundi ukazana ubwenge, ukamenya ubwenge, ukamenya gushishoza mu bintu byo byose ukora. Mu mirimo ya buri munsi rero idusaba kumenya ubwenge, kuko iyi si yacu ubwacu ibayemo abantu bafite ubwenge. Abantu bafite ubwenge nibo bafite, iyo tuvuze ubwenge no kugira turarushanya ubwenge, ego. Yego. Yego. Atari ubwo mu ishuri ariko hanze. Siba no mu bwo mu ishuri no mu buzima bwo hanze. Usanga nk'umuntu urugero nka Bill Gates yatekereje abona bikwiye ko yatangiza Microsoft, isi yose iramuyoboka. None se ushatse kuvuga ko kugira amafaranga menshi bivuze ko ari uko ufite ubwenge bwinshi? Siko mbikeka, ariko ni imwe muri impamvu. Okay. Yes, uyu mugabo rero yaravuze ngo kumva ugasobanukirwa ugashyira mu bikorwa ni ubwenge. Kumva ugasobanukirwa ugashyira mu bikorwa ni ubwenge. Ari byo mu magambo ye yaravuze ngo hearing. Yes, understand. Understanding. Induction. Yes. Nibwo bwenge. Kuko impamvu yaravuze ngo tujya mu seminars. Tujya mu church service. Yewe duhura n'abantu bakatugira inama mu buzima busanzwe. Ariko se ibyo bakubwira kubyumva, ese urabisobanukirwa? Ese iyo umaze kubisobanukirwa urabikora?
kuko nta ubwenge butagira actions ubwenge bugaragara ubundi yo hari igikorwa cyabonetse product cyavuye mu rugo result sibyo kuko na Salomo byagaragaye ko afite ubwenge ariko amaze gucura ubanza akoresheje ubwenge urubanza rurangiye ubwo rero niyo mpamvu rwose kumva gusobanukirwa actions no gukora nk'umuntu w'umupasteri afite abantu ashombye afite abantu ayoboye bamuri inyuma yes yatanze akagera numva karansekeje cyane ngo sekara nashimishije gusa ni nayo reality aravuga ngo buri Sunday tugira church services yes nuko ngo hari abantu benshi bamukurikira ukatendinga amasaha abiri atatu yes ugasohoka ariko ukahita wibagirwa ibintu byose bavuze ako yarashatse kuvuga ngo iyaba wumvaga neza wumvishe iyaba wasobanukirwaga neza ibyavuzwe mu nsengero wakagombye kuba uri umuntu utandukanye n'uwejo wari uriwe kuko always turumva urakoze cyane ubundi tukajya no mu seminars rwose bakanatwakira tugakuramo ubwenye amajenda tukandika ariko wasanga actions zavuye mu bya bintu twanditse actions ibikorwa byavuye muri bya bintu byose twagiye dukusanya twari twumvishe twishimye tuvuga ngo uriya muntu yatanze speech nziza bya biri mu bitabo biri mu nyandiko gusa ntago byagiye mu bikorwa yes tugarutse mu kumva kandi na Yesu yabaye urugero na Yesu yabaye urugero kandi rwiza asanga ba Petero n'abandi nkawe bari kumwe bagiye kuroba bari bakesheje ijoro babuze batigeze bafata amafi ariko nyirizina inyanjirimo amafi Yesu anangije arabiyegereza arabanza arabiyegereza arababwira arabigisha barasobanukirwa bamaze gusobanukirwa arangije arababwira ati okay noneho nimugende mukore mugende murobe mugende noneho nimugende go ahead ariko uribuka ko bwa nyine baravuze ngo ariko kuko ari wowe bivuze ariko babanje kuzana contradiction babanze kuzana ikintu cyo kuvuga ngo nyine imburanya mu mutima se birashoboka ariko baronje bagarwa kantu kuko ari wowe ubivuze reka tubikore by'umwihariko rero barumvishije cyangwa se baranasobanukirwa ariyo understanding bari barasobanukiwe uwo Yesu ariwe baragenda bararoba babona n'amafi menshi batajyaga babona mu busanzwe baroba ubwo rero bisobanuye iki kuba bari barasobanukiwe uwo Yesu ariwe byatumye bafata risk gufata umwanzuro wowe uri gushidikanya ariko ugafata umwanzuro reka mbikore bahe baraye baroba bahe banananiwe ariko bafata risk bafata umwanzuro bashidikanya ariko kuko bahe bazi Yesu wariwe banaga mu rushondura birakwiriye rero kuba Kristo ko dukwiriye gufata risk kuko tuzi Yesu wariwe risk ya indi iri bwangize bukwangiza ubuzima ntituvuge risk ngo wumve cyakino kiri bukwangiriza ubuzima ariko gufata initiative yashatse kuvuga uyu mugabo Scott Anderson muri kiniro gitabo cyo yavuze gufata initiative kavuga ngo ubu ngubu noneho nabikora niba ari business akuvuga ngo ubu noneho natangira ntitaye ku kindi cyari cyo cyose yes udatekereje ngo biragenda bite ese nzunguka ese no fata risk kuko ziko Yesu wamusobanukiwe no kuvuga ngo barumvaga bakanasobanukirwa Yesu ariwe turacyagarikwa kuri seek for wisdom cyangwa se shakisha ubwenge uyu mugabo yatanze n'ubuhamya nabivuga nk'ubuhamya ariko nyirizina ari urugero na short story yagiye muri conference mu Bufaransa arangije agezeyo ntago yarazi igifaransa ururimi yakoreshaga n'icyongereza gusa noneho igifaransa cyari zero nta kintu yarazi agezeyo yari buhamare iminsi myinshi kandi ahantu uri ugomba no kurya hoteli yagiyemo yakoragamo abafaransa gusa abaserivera ari abafaransa nyiri hoteli ari umufaransa ururimi rwari ruganje ni igifaransa arangije agiye kurya bamuzanira menu nyine nk'akuno bakuzanira menu muri restaurant akakubwira ati hitamo icyo utonde rwanditseho ibyo kurya arangije mu gusoma ntago kubera ko atumvaga ibintu biri kuri menu agize amahirwe abona akajambo spaghetti
itavuga ati noneho ndarokotse kuva umunsi yagereye muri iyo hoteli yaryaga spaghetti guhera ku munsi wa mbere kugera ku wa nyuma ntabwo yakundaga spaghetti pe mu busanzwe nawe yaravuze ati spaghetti ntabwo byari ibintu byiwe ariko kubera ko kantu yabonye ama spaghetti yaraziriye da yaraziriye ku itegeko ry'ururimi atazi none nkubaze ikibazo kubekereye spaghetti gusa impamvu yariye spaghetti gusa nuko atarazi ururimi rw'igifaransa ikindi noneho yarakomeje avuga ngo yagerageje gucommunicatinga n'umuntu wari uje kumuseriva wa muntu wamuhaye menu akamubwira mu cyongereza rero undi abwiye mu cyongereza nawe ntabyumve yarafite akongereza gake habaho miscommunication communication yabo iranga pe birangira yiririye spaghetti iminsi yose hamaze nyine kuri menu wapfa gutikinga gutikinga ugende no kuri ku mashusho yo ibiryo bona ngine ndakubaza kubeki wowe tekeza ko ari ihe mpamvu yabiriye yabivuze haravuga ngo nabyo nubwenge byari gushoboka ko wa mugani wawe yari guhitama ibyo abonye ariko yagize ubwenge bwo kuvuga ahari ni impitamo ibyo mbonye birangwa nabi second birambihira third wenda sinzi n'uburyo babirya I don't know ariko yagize ubwenge bwo kuvuga ngo nkwiriye guhitama ibyo nzi kugira ngo nirinde bya bindi ntazi hanyuma nimara gusobanukirwa bya bindi byose nzagira amahitamo yagutse okay mwabyumvise impamvu nyamukuru yatumye Scott Anderson arya supageti mu Bufaransa gusa nuko atarasobanukiye ibindi kandi atarigeza bigerageza kubirya byatumye afata umwanzuro akemera karya supageti gusa kugira ngo banze asobanukirwe uziriza ati yavuyemo yese yiga igifaransa yese yiga igifaransa kuko yarabonye isomo yarabonye agaciro ko kumenya ururimi mu kindi gihugu ahita afata umwanzuro ati niga igifaransa ubutaha kabisa menu zose Scott Anderson yaravuze ati nukuru ururimi rw'igifaransa noneho nicyo kintu ngiye kwiga kuko byatumye ndya nabi kutamenya ururimi byatumye ndya nabi ahita yiga igifaransa noneho arahiga aravuga ati noneho nimara kukimenya noneho mbasha kuviewinga menu nkahitamo icyo nkunze nzasubira muri ya hoteli nko kuvuga ngo ubu ngubu noneho ndi ku rugero rushimishije rwo kuba nahitamo icyo nshaka kuko nasika inzu ubwenge ari rwo rurimi rw'igifaransa ibi rero mu buzima busanzwe bitubaho dufite kubanza kureba ibintu byose tugiye gushoramo imari ibintu byose tugiye gufatamo imyanzuro ukabanza ugatekereza kabiri ese ko kira kintu ngiye kugikora result yacyo uticiye intege wowe ukareba positive result uko nureba negative result nureba uruhande ruri negative byo direct uruhande ruri negative ruba rukure rurakurega ruba rukwereka nyine ibyo utabashije byose wowe mba wamaze gufata umwanzuro w'ikintu giye gukora reba positive gusa ese nyuma y'ibi ngibi ni kiye kiza nzakuramo kuko nukomeza kureba negative sha da bizarangira nta kintu ufashe mu mwanzuro ucitse intege ubone ko nyine nta kintu ushoboye goranye ikindi yaravuze ngo tukigaruka kuri seek for wisdom niyo chapitre turiho chapitre ya gatatu yaravuze ngo ntago ushobora kumenya ibintu byose mwisi ariko niba uri mu rugendo rwa business gerageza wige kandi wige ikintu cyose ubona imbere yawe uzakenera bishatse kuvuga iki niba we yize igifaransa kuko byari byabaye imbogamizi sinzi yo conference cyo yarigamije ariko byari byabaye imbogamizi ese wowe ufite izihe mbogamizi mu rugendo rwawe ikindi kugira ubwenge nanone yavuze yaravuze ngo ukwiriye kugerageza uburyo ugira kubana n'abandi iyo mbanye nawe nkabana n'uyu nkabanye na n'uyu hari ibyo mukuraho hari ibyo ngukuraho nuri hari ibyo nzamukuraho ariko ukamakinga sure yuko ngukuraho ikizima ibibi byawe bigumane ntago mba nshaka kongera ibyo mfite ariko se nibura harakana gukuraho kazima harakantu kaba ko mu maro shobora kugukuraho nicyavugaga bisobanuye ko mu buzima bwacu busanzwe bwa buri munsi tugomba kugerageza kugira icyo twigira ku bantu bari bose tuba twahuye nabo indimi n'ibindi bintu aribwo bwenge yes rero tubibutse namwe rwose mukomeje gukurikirana iki kiganiro kora share subscribe na comment kugira ngo nibindi biganire dukomeze kubikurikira shakisha ubwenge imana ndabizi ko itanga ubwenge kandi ubwenge umuntu ufite ubwenge twabonye ko abari ubwenge buzana icyo bita attitude iri attitude yindi myumvire mbega
ku buryo nta kintu cyagukanga kuko uba wizeye so gukora analyse cyangwa se gushishoza mu bintu byabyo byose urimo nubundi bwenge tugana ku musozo w'iki kiganiro kuri chapitre ya gatatu seek wisdom cyangwa se shakisha ubwenge birakwiriye ko ugerageza uburyo uno munsi uko waruri bitandukana nuko uzabuze uri ejo bivuze ngo ejo ukabumeze neza kurusha ukuru ubu ngubu yego hinduka ushaka ubwenge nimba ubona hari ikintu cyari cyo cyose uri gupanga gukora ubanze utekeze inzira zacyo zicamo kuko Scott Anderson yize igifaransa uko numota arajya mu bihugu byose bitandukanye numwaritse ibitabo arajya mu bihugu byose bitandukanye kandi agomba kugerageza gukoresha urwo rurimi kugira ngo we yagurishaga ibitabo yagomba kuvuga byinshi ku bitabo bye ariko ntago yagomba kubikoresha mu gihugu cy'ikinyama gikoresha urundi rurimi kandi abakastoma cyangwa abakiriya be bakoresha igifaransa yes ubwo yabonye rero nk'imbogamizi mu muri business ye y'ibitabo no kwigisha ari ukumenya ururimi no ari uko ataraza ururimi rw'igifaransa arabikora nawe ufite imbogamizi nyinshi ari ukuba wenda udasobanukiwe business ushaka gukora ari ukuba udasobanukiwe saving ari ukuba ufite gushidikanya ku kintu runaka umwanzuro si ukubivamo umwanzuro ni ukujya kubyiga ugashakisha ubwo bwenge turabashimiye rero mwebwe mukomeje gukurikirana ibi biganiro ni uruherekane chapitre ya kane ni nakabanga gusa twakopeza vision. Okay. Nakagaruka rero. Bivuga kuri vision. Vision. Nakagaruka rero guma kuri uyu murongo. Dushimiye abantu bese bose bagize bagira uruhare muri ibi biganiro. Cameraman wacu turagushimiye Julius Kamare. Nabandi banyamakuru ba Shiro TV ndetse n'ubuyobozi bwa Shiro TV. Mwese turabakunda. Nakagaruka. Nakoze cyane.